Neyuma imyaka hafi yine igihe kirageze ngo nsezere ku Banyarwanda byari ibyicyubahiro gikomeye kuba Ambasaderi wa Amerika mu Rwanda. Ikinyarwanda cyamfashije kurushaho kumenya abaturage n'umuco Rwanda. Na deshimira USA na rep kuba barashoboye kugeza miliyoni z'ibitabo mu Kinyarwanda kubana pa Banyarwanda. Harimo ibitabo bibafasha abatobona ndetse nikorana magabo yo mururimi rwa marenga. Nishimiye ku Abanyarwanda na Abanyamerika tukwajize kuri byinshi mu rwego rw'ubuzima rusange. Urugero, mu kurwanya sida, kucumira ebola, kufutanya mu gikorwa cyo gukingira korona. Tukwese hamwe, tukwakoranye umwete mu gushinga urugaga rujaba churuzi b'Abanyamerika mu Rwanda kugira ngo duteze imbere ubucuruzi nishumari rija Amerika n'u Rwanda. Muri uru Rwanda rwiza nzakumbura ibirunga bine nazamutse. Karasembi, Bisoche, Gahinga na Muhabora ningaji zomu misozi. Harimo ingaji nise inharutkwa muhango wo kwitazina mu ibihumbi bibiri cumi n'umunani. Nzakumbura imisozi Yurgwanda, Chane Chane, Bumbogo, Nduba, Romero, Najali. Natwaye igari ibirometere birenga ibihumbi bitandatu. Hafi yuturere tukose borigihe bifashijwemo na Banyarwanda. Nazana kumbora amagambo meza. Kuraje, komera, siporo, ndetse na todo Rwanda itaha. Kuchumurero nzaja imaputu. Wokuba Ambasaderi wa Amerika muri Mozambique. Murabeho nahubutaha. Ambasaderi Peter Vruman ni ambasaderi uhagarariye Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Rwanda, akaba n'umwe mu bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda ufite umwihariko wo kuganira n'Abanyarwanda, haba ku mbuga nkoranyambaga, kuri social media, ndetse no mu giturage bakaganira mu Kinyarwanda. Ambasaderi, mwatangiye kwiga Ikinyarwanda ryari? Nize Kinyarwanda muri Amerika kicye ariko muri Rwanda mu Kigali mfite umwarimu yitwa Magnifique niga buri munsi Kinyarwanda. Kubera iki wahisemo kwiga Ikinyarwanda? Kuki wakunze Ikinyarwanda guhera uri muri Amerika ukaza no kuba ambasaderi ugashaka kwiga Ikinyarwanda kandi warabumenyereye gukoresha Icyongereza wanagikoresha mu kazi kawe mu Rwanda? Kuko nahunda Rwanda, nahunda umuco, amateka, ururimi, Ikinyarwanda. Hari amagambo mashya nagiye mbona ushyira kuri Twitter ukagenda usaba abantu ko bayakubwira mu Kinyarwanda. Nk'ejo bundi nabonaga urimo ubabaza ijambo watermelon mu Kinyarwanda, wayibonye mu cyaro wagiye barabaguha watermelon ukababwira uti yes. Waje gusanga Ikinyarwanda cya watermelon ari ikihe? Watermeloni cyangwa igihaza cy'amazi. Igihaza cy'amazi. Igihaza cy'amazi ni watermeloni. Hari abantu bakunda u Rwanda bakaba banasaba n'ubwenegihugu bw'u Rwanda. Birashoboka yuko ambasaderi Peter Vruman nawe yazasa. Wanageze mu Rwanda ntabwo ukitwa Peter, wabaye Petero. Petero mu Kinyarwanda. Peter mu Cyongereza. Wamenye ryari yuko Peter bivuga Petero? Petero kuko Petero mu Kinyarwanda. Watermeloni. Hari andi magambo nagiye mbona ukoresha ikivuguto. Ikivuguto uragikunda? Nahunda ikivuguto. Wavuye muri Amerika wari wanyweye ikivuguto cyangwa wakimenye? Simfite ikivuguto mu Amerika. Wabonye ikivuguto ugeze mu Rwanda? Amata gusa. Amata, yogurt n'abandi. Ni ikihe kintu ukunda cyane mu Rwanda? Nahunda ibishyimbo. Ibishyimbo nyinshi kandi isombe.
njambona ukunda gushyira urakunda isombe yego ndayikunda njambona ukunda gushyira kuri Twitter ibintu bijyanye n'amagare ukina mukino wo gusiganwa ku magare kunyonga yes igare yego nahunda imisozi ibihumbu ibihumbi ibiyaga Kivu Kongo Nili umwaka ise atwe igare Kayonza Rusizi murakoze cyane ambasaderi murakoze murakoze natwe namwe mwaheri gutsiro Rwanda nziza ubikorwa cyo gutanga ibitabo mironi ni gice birashimishije gishore biyatanzwe na Abanyarwanda muri bibitabo buri munyeshore kuva mwaka wa Wambere kugeza mu mwaka gatatu Aragiye igitabo cye ibi bitabo bizabafasha kwiga gusoma nibafungura ibi bitabo bazaba bafunguye ejo hazaza heza cyane dore embaraga zo gusoma ariko ikintu kugomeye nashaka kuvuga nishi kugira bitabo gusa na hapo bihagije apana magomba no kubisoma kandi nishingano yacu twese kubarimo mugomba kureba yuko ibitabo bidafungirwa mutu bandi oya oya bigomba kuba mu cyumba cy'ishuri no biganza yaba n'ishuri bandi yego bigomba kwemera mera abanyeshuri gutahana ibitabo kugira ngo basome mu goroba na wikendi yego kubabyeyi mugomba guha abana umwanya wo gusoma kandi mukabafasha bishoboze yego ibi bitabo n'ibikoresho bivuye muri minisiteri y'uburezi hamwe na Banki y'Amerika mibikoreshe kubaka ejo hezo urwana nati zanshimisha no kumenya ko Abanya urwanda barimo kubisoma murakoze cyane neyuma imyaka hafi yine igihe kirageze ngo nsezere ku Banyarwanda byari ibyicyubahiro gikomeye kuba ambasaderi wa Amerika mu Rwanda Ikinyarwanda cyamfashije kurushaho kumenya abaturage n'umuco w'u Rwanda na deshimira USA na rep kuba barashoboye kugeza miliyoni z'ibitabo mu Kinyarwanda kubana pa Banyarwanda harimo ibitabo bibafasha abatobona ndetse nikorana magabo yo mururimi rwa marenga nishimiye ko abanyarwanda na abanyarwamerika tukwajize kuri byinshi mu rwego rw'ubuzima rusange urugero mu kurwanya sida kucumira ibola kufutanya mu gikorwa cyo gukingira korona tukwese hamwe tukwakoranye umwete mu gushinga urugaga Rujaba Churuzi Babanya America Murugwanda Kujirango Tutezembere Ubuchuruzi Nishumari Rija America Nurugwanda Muri Uru Rugwanda Rugwiza
nzakumbora ibirunga bine nazamutse karazembe bisoche gahinga namuhabora ningaji zomu misozi harimo ingaji nise inharutkwa mu muhango wo kwitazina mu ibihumbi bibiri cumi n'umunane nzakumbora imisozi y'u Rwanda cyane cyane Bumbogo, Nduba, Romero na Jali natwaye igare ibirometere birenga ibihumbi bitandatu hafi y'uturere twose burigihe bifashijwemo na Banyarwanda nzanakumbora amagambo meza courage, komera, siporo ndetse na todo Rwanda itaha kucumurero nzajya imaputu wokuba Ambasaderi wa Amerika muri Mozambique murabeho nahubutaha.